ariko nibagashireho ikiba kibi gashireho nanone muze dukore mavuga si vengo nesta frère Bambi plastic Chale sasa dukora ibintu muratse okay abantu bose muri aha tutavuze timumve ko twabirengagije turabashimiye katugana ijambo ry'Imana umwanya Imana idufasha ariko kandi mwitege ko n'uwo mwanya ugomba kuba nk'umuriro agomba gukoreka imirimo n'ibitangaza cyane tuzamura ibiganza byacu Haleluya mutwe w'amajambo nukuyoborwa n'umwuka bwira umuntu muri kumwe mubwire ngo uyoborwe n'umwuka mubwire ngo uyoborwe n'umwuka mu izina rya Yesu nimurebe hano sasa turuzi ko mwese bano bantu mwicaye hano mwese aba bantu bicaye muragoye
bagoye, muri abantu bagoye muri bitangaza. Mwumvishije? Mugoye mu gihe mudafite umwuka. Kandi bano bantu bose bicaye muroroshe muri bitangaza koro, mworoshe mu gihe muyobowe n'umwuka. Iyo umuntu adafite umwuka aragora, ariko iyo umuntu afite umwuka ntabwo agora. Pole petit frère pastor Bidagara, Imana ibihanganishe, Imana itwihanganishe, kandi ndashima Imana ko yakuzanye. Ndavuze ngo ndakavuga ndakibagirwa. Rero buriya nimba hariho abantu bagoye, n'abantu batarakira umwuka wera ngo abayobore, abahindukira umuyobozi. Ariko nimba hari abantu boroshe, n'abantu bakiriye umwuka wera. Niyo mpamvu nakeneye umugoroba mbabwire ngo niwe mushaka ko tworoha, niwe mushaka ko dushira ibintu byose ku murongo, nimwakire umwuka wera abahinduka umuyobozi wawe. Ndacyaraho amasomo natatu ndetse karaza hayisunika karaba nkana. Somo rya mbere ni imirimo y'umwuka wera. Yari imirimo 10 ariko ndababwira 3. Irindwi nuko muzoshaka. Isomo rya kabiri kuwacasetse cyane ni imirimo y'umwuka wera. Isomo rya kabiri ni impamvu 14 zatumye umwuka wera aza. Izo 14 nazo ndababwira mwose 3. Hanyuma isomo rya gatatu ni ibimenyetso by'umwuka wera. Buriya malaria ntabwo ari igira ibimenyetso gusa. Nazijya ngo harazindi zugwara bakagusuzuma bakakubona ibimenyetso, n'umwuka nawe ugira ibimenyetso. Ibimenyetso 6 by'umwuka wera najo ndavugamo 2. Icyanyuma nari kuvuga amagambo 5 igicu cyakoreye abanyesiraheli. Nishobora sinanirwe ndavuga muri rimwe, ariko nishobora aya 3 nayo ngiye mbabwira kabicenda yose bizaba bimeze neza. Ariko naravuga ibyo buri ibintu by'umwuka bitandukanye n'ibintu by'abantu. Ikindi cyose kigira umuyobozi. Mundegere hano ubwato abantu babuzi n'ikintu bato n'ikintu kinini kandi kiremereye. Ugiturutse inyuma ndi wo gisunika ngo gishobora. Ariko kapiteni, umuntu utwara ubwato bamwita kapiteni. Kapiteni yije mu bwato agakora akantu gato gusa agatangira kugira gutya. Uhita ufata inzira bukagenda. Buri umuntu afite ibintu bimuremereje, ariko kapiteni witwa umwuka wera iyo amwijiyemo aramworosha kandi yarangiza akamukoresha ibintu bitangaje. Kose Quand ça fait songena et passari Brian asig takrin tante experience aho nive timubona zino modoka ziparitsa tayanjirimo, ariko kandi nanje maze kubona nta muntu woje inyuma y'imodoka ngo ayisunike ngo ayitahane ngo bikunde. Ariko kugira ngo ugashobore uzuri imbere ukarushiramo ukagira nkuko amasinza uzi ukandagira gutya ikama yoroha ikamitangira gufata inzira. Kandi imodoka ntabwo ari ziyobora umuntu. Umuntu ni uzugira gute uziyobora. Ntabwo twebwe ari twe dukwiriye kuyobora umwuka ngo tuwutegeke ibyo ukora. Umwuka ukwiriye kuba muri twe, warangiza ukatuyobora ukatwereka ibyo tugomba gukora. Amen. Tuzamure ibiganza byacu. Hallelujah. Quand ça fait endoste tranchiri tonde mbabwira ikindi kintu gikomeye tubona ku bantu. Nishake ningezaho nimushake musare dukora ibitangaza by'Imana dutaha aho nari ngiye kuvuga. Tubona umwuka n'ibintu by'abantu biratandukanye mushumba. Ku bantu reka mbere ntangira akarorero ku mibare. Turuza abantu ku mibare, abantu baciye mu ishuri rimwe guteranya na rimwe ku bantu ni 2. Siko bimeze? Ariko ku Mana siko. Ku Mana osina rimwe urakosha. Rimwe guteranya na rimwe ku Mana ni 0. Aho ku Mana rimwe gukuramo rimwe ku bantu mwebwe na nubusa, ariko ku Mana rimwe gukuramo rimwe ni 2. Ndagasobanura singena ndagasobanuye karashika. Kandi ubu nyine ni kinje dushake dutahe. Rimwe guteranya na rimwe ku bantu ni 2. Ku Mana rimwe guteranya na rimwe nubusa. Ku Mana rimwe gukuramo rimwe ni 2. Ariko ku bantu bo ni 0. Tuje muri Bibiliya mbibabwire sasa uko bimeze. Tubona kwizera, mwanumvise? Kwizera guteranya n'ubwoba nubusa.
kwizera guteranya na diplome yawe ni ubusa, kwizera guteranya n'umuryango wawe ukomeye ni ubusa, kwizera guteranya n'ifaranga zawe zinshi ni ubusa, kwizera mwumve gahajya hakaba kabi, kwizera gukuramo ubwoba ni igitangaza. Amen. Hallelujah. Kwizera gukuramo ubwoba ni igitangaza. Donke ku Mana iyo ukuyemo hanyuma ukarekera Imana niho bigwira, ariko iyo uteranyije ntibikunda ntibije imbere. Tuzamure ibiganza byacu. Amen. Nimuvuge ngo haleluya. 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 Hari umuntu numvishije, hari umuntu numvishije impamvu ibintu byawe Sindumva neza. kesife tegera wumva impamvu ibintu byawe byatinze gukunda, warabifashe ubiteranya no kwizera umuryango cyane, ariko umunsi ntuzi nubifata ukabiteranya n'umuryango nizere ni umuryango, ariko nubifata ukabikuramo umuryango ni ibitangaza, ni Imana izakora izo ushaka gukora. Haleluya. Tiwakumvishe Kofi? Numvise. Urumvishije? Ngasubiremo. Ukura nk'umuryango ugasiga kwizera ni igitangaza. Iyo ufashe kwizera ukaguteranya n'umuryango birapfa. Umuryango. Kwika. Gatoya macha. Ishimwe n'iryuzuye umutima, Yesu warakoze. Wakiza amarembo y'urupfu, Yesu warakoze. Tuzamure ibiganza byacu. Nimuvuge ngo haleluya. Amen. Mu bijyanye n'Imana nako nari mvuze, rimwe guteranya na rimwe ku bantu ni kabiri, rimwe gukuramo rimwe ku bantu ni ubusa, ariko ku Mana ni kabiri. Nari mvuze ngo rimwe guteranya na rimwe zose, nari mvuze ko ari kabiri, ku Mana akaba ubusa. Nari mvuze ngo Imana iyo ufashe kwizera ugateranya n'ubwoba uhita ukomeza gusa gutura mu bwoba. Wateranya na diplome yawe ugahita ukomeza gusa guhebura ije ukeneye, wateranya n'umuryango ugahita ukomeza guhebura, ariko wafata kwizera gukuramo ubwoba, gukuramo gushidikanya, ugahita uronka igitangaza ukagera ku joro ukeneye kuba. Amen. Niyo mubare nari mvuze wuzuye. Aya masomo nari mvuze cyambere cy'imirimo y'umwuka. Kintu umurimo wa mbere umwuka yakoze yaje kutwoza ibyaha. Twogejwe na Yesu, tunganijwe n'amaraso, harugoya twuhagisha amaraso bezimya. ubivuge rimwe kandi rimwe gusa twogejwe na Yesu, watunganijwe n'amaraso, harugoya twuhagisha amaraso bezimya. Tuzamure ibiganza byacu twese. Haleluya. Umurimo wa mbere w'umwuka, umwuka yaje kutwoza ibyaha twese. Umuntu wese wari waravutse ku isi yari ingomoko y'icyaha kivuye muri Edeni, kuri Adamu na Eva mu gihe bacumura. Umuntu wese yahise yinjira muri sosiyete y'icyaha, yinjiye mu cyaha tukivukiramo tugituramo, ariko umwuka ngo aze yumvisa ko ari ngombwa kuduhanaguraho icyaha cy'inkomoko, icyaha cyakarande kiriya muri Edeni. Niba umurimo w'umwuka warakugezeho guhanagura ibyaha, ntabwo usubira kandi gusubira mu byaha. Ngira ngo nsoze nihuta, navuze ko mvuga bibiri ariko reka bitatu, reka ndebe ikindi gikenewe muri ibi. Cya kabiri, Mwuka Wera niwe mwarimu utwigisha isano dufitaniye n'Imana. Ako kantu karumvikanye Kofi? Mwuka Wera niwe mwarimu utwigisha isano dufitaniye n'Imana, niwe grand professeur
uza akatwigisha akadushira mu ishuri akavuga ngo ntagaho mufana Imana umwuka twisha ko turi abana b'Imana direct buriya abaro mu 8:17 ayo makuru ahari ndababwira buriya impamvu abantu basigaye bakora ibyanka inyamaswa mu matorero ntabwo bakiriye umwuka wera ngo abigisha amasano bafitaniye n'abantu bo aka kantu jewe sindagasobanukirwa kubera kwiga buke zamo ndimukumva inzu yose watoreramo gutya ukumva umugore ahamagaye umugabo ngo sheri hinjira umwana ngo sheri hinjira undi ngo sheri nonga sisi abantu bose bafite na rimwe isano abantu bose ni sheni imwe gusa ni sheri ta petit frère ta grand frère ta my mother ta my father ni za sheri gusa ngomba kwakira umwuka wera nk'umwarimu pastor ndubona ino nyaka dufite twaba pastor kurumva twebwe imyaka dufite aba pastor ntabwo buno abana batoye sorry abana batoye bano bose abo nta mwana rwa dukwiye goberana ngo sheri abana bacu cyo kimwe n'abajya bakobwa banje bariya mbyara abagore bose batoye nabo mari bakwiye kutubera bakazana kandi bakadutinya bakigirayo bariya bakuze n'abakaba mama wacu kubera ko tutarakira umwuka ibintu zame bavongonyo nta kumenya amasano ni gutya gusa cyane yavuze gutewa muri ivyo mu Giswahili yavuze ngo yaririmbye ku mwuka aravuga ngo anatufunuriye nako kantu banibuka yes areba ga transpose tegera mbabwire n'impamvu abaririmbyi musanga bagiranye ibibazo hagati y'abaririmbyi umuririmbyi mugenzi we umwana w'umuririmbyi babana muri korari w'umukobwa asanzwe aririmbisha bwacha mukumva ngo havutse ngo ibibazo byinda nukubera ko nta mwuka urimo wabashuriye ngo abigisha amasano umwana uyoboye muri korari yarakwiriye kuba ari mushiki wawe biryo utifuza ko zoba kuri mushiki wawe nibyo ugomba kwifuriza wa mukorari uyoboye cyane kabisa muzabimenya gute mutarakira umwuka we ngo abigisha ahinduke professeur bashe muri kaminuza bwira umuntu muri kumwe umubwire ngo uje muri kaminuza y'umwuka we uje kwiga mu izina rya Yesu winjiye muri kaminuza y'umwuka we haleluya uje kwiga kumenya amasano yawe n'Imana cyane tuzamura ibiganza zacu amen haleluya cyane amen kandi isano umwuka twigisha ryambere nuko twereka ko turi abana b'Imana iyo tweretse ko turi abana b'Imana atwemeza ko abana b'Imana batemerewe gukora icyaha twarababariwe twakuwe mu cyaha tugomba kubaho tudakora icyaha kubera ko turi abana b'Imana cyane ago karumvikanye kangarekera aho ngaho soza gusa icyo mbabwiye mwinjire mu ishuri mwiga amasano umwuka wera bigishe kuze ubwo nugera mu wanje uzohamagara abana banje ngo petit frère haya ningari wawe nzama mpamagara nyabahire ngo sheri uri umugore wa mubyara wanje ariko abantu wanje kwimuhamagara sinzi zarananira umwuka wera abahishurire umwuka wera abishize mwishurirwa haleluya umwuka wera bigishe amen oya brage ibintu byo guma ku brage joke nibyo bimaze abantu tuzamaza amakanisa zagabanyije imbaraga zacu zose turashika mwabana mutwubahe nk'ababyeyi natwe tubakunde nk'abana hari umuntu mpungabanyije hari uwo nsitaje niba wanasitaye wari waje isereri sinje wakuze nibyo abakirisitu ubu bose ni amasereri wapfa kuvuga ngo arasitaye ngo arakomeretse ushaka abaganga barunda amabandaje mu makanisa bandaje n'abantu bazoza guma guhambira buri mwanya no ariko umuntu ngo arakomeretse reka nsoze akagatatu ariko nsozereza akagatatu
ahari umwuka hera imbuto. Bagalatiya 5:22. Ahari umwuka hera imbuto. Sana utinze reka nsoza. Ahari umwuka hera imbuto. Kandi abantu bavuga ngo njewe ngo imbuto, iyo uteze imbuto z'umwuka wera imbuto za kamere. Ntiwo buri cyo wera ntukabesha abantu ngo jewe ngo hariya ngo uvuze ngo kuri 22 ngo ntiyaza hanyinjira cyane. Niba atakwinjiye ku 19 nahawe hari izaka ku 19 hari za kamere. Niba utamanutse ngo wemera kuja kuri 20 uri kuri 19 usurera gusa ufite icyo wera. Ariko ejo narishaka kubabwira nakira mbabwire ngo nimwemera umwuka akaba ari uwa deleva akaba umuyobozi wanyu. Muzera imbuto z'umwuka wera. Kandi nimwera imbuto z'umwuka wera ndabarahiye nta bantu mutazabana neza. Tuzamura ibiganza byacu. Hallelujah. Muvuge ngo haleluya. Hallelujah. nta mategeko hana imbuto z'umwuka. Nta mategeko ahana imbuto z'umwuka. Mwera imbuto z'umwuka kubona amategeko azihana kubera umwanya ko ndihuta. Oya rekanje kuca ku somo rya kabiri. Ibintu 14 zatunye umwuka wera amanuka. Icambere ngize nabi. Oya Icambere cyatunye umwuka wera amanuka. Umwuka wera yaje kugira ngo yuzuze isezerano ry'umuhanuzi Yoweri. Yoweri yari hanuye umwuka ataraza. Aravuga ngo abahungu banyu n'abakobwa banyu zasuka umwuka wanje ku bantu banje. Abahungu banyu n'abakobwa banyu bazerekwa. Abakambwe bazarota. Noneho Yesu ngwaze mu isezerano risha ibyo bintu ntiyasiga abyujuje bya Yoweri ngo asubireyo muri ya minsi 10 asezeye abigishwa. Ageze mu ijuru amaze gutanga raporo imbere y'Imana amaze kuvuga ibyo byamuzanye ku isi yose. Umwuka wera agiye kumanuka. Baravuga ati umwuka wera agomba kumanuka kugira ngo asoze icyo Yoweri yavuze. Umwuka wera agomba kumanuka kugira ngo abahungu bafatwe n'abakobwa bafatwe bazahanura. Rero ngo arangize umwuka araza isezerano riruzura. Icya kabiri cyatunye umwuka wera amanuka yaraje kugira abigishwa abagabo. Byakozwe n'intumwa ari mu murongo w'8. Icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanuke muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu ni Yudeya ni Samaria kugeza ku mpera. Twazamura ibiganza byacu. Hallelujah. Nimuvuge ngo haleluya cyane. Hallelujah. Soza akakando abagabo yaje kubahindura abagabo. Kangere kuri akagira mvuga kanga nshaka kuvuga ka gatatu kanyuma yaje kubamara ubwoba. Umwuka wera yaje kubamara ubwoba. Dufite ikibazo president w'abayungu coordinator dufite ikibazo akantu karako sinanize ko kocika karakomerwa ndaciye peje no barankubita kanani nihuza ako nayenke ngo ngace muzi ikibazo nari ngiye kwabwira twagize aka reka ncheka no nyina nchiri. Muzi ikibazo twagize yaje kubamara ubwoba. Nakano nayenkeneye ngo nchekana. Dufite ikibazo cy'abakristo batakuze n'ubu batakiri umwuka wera bagituye muri insecurity. Iwacu wagaze utora ishara waritunga ku mwana guke. Umwana kamamara isi. Ikanga. Umwana kamaye. Dufite abakristo asigaye azuka yasanga ibabi ry'igiti imbere y'inzu agatamagara ngo sinsoka mutabare nasanze ibintu biri hano imbere y'inzu kubera kuko ndi murakira umwuka wera ngo umuyobozi wanyu abamara ubwoba muracyara abanyabwoba ariko nimwakira umwuka wera nta mpamvu zo gutinya tuzamura ibiganza byacu. Hallelujah. Nimuvuge ngo haleluya. Buriya impamvu dufite ubwoba cyane bw'abaturuka nukubera ko temperature y'umwuka wacu kiri hasi. Simvuze ko barozi badahaba barahaba tagira utahavuze ngo navuze ngo ntibahaba. Sinanje watangije uwo mushinga sinanje ufite kumara ariko nakeneye kubereka gusa ko bagira imbaraga nke kuzo tugira. Uvuze nabi rero turavuga neza umuntu utinya ishara
babonye umuntu upfa kugira gushya gusa mana y'amasezerano ngo none ibintu ngo byaraye bizunguruka muno nta bindi ni imbeba ufite stoke y'umuceri n'ifu imbeba zaza zikurika ibyo kurya uzasohora ibyo kurya ubeho gucyo urebe nta bintu byose kuzunguruka mu wawe uzamurara umeze neza ibintu bikomeye bavandi mwakira umwuka wera abahindura abagabo abaha imbaraga abamara ubwoba kuba abayumbe bashitse batinyusha peka soza kano kantu nimonikiriza amen amen hari akantu ntosiga hano we umwuka wera yaje kubamara ubwoba muri ya bimenyetso z'umwuka ugira ngo soze nivuze ngo ndeke ukagira kimenyetso ca mbere c'umwuka wera kandi ko kari akantu gasozereza hari kimenyetso ca mbere c'umwuka wera umwuka wera agereranywa n'umuriro byakozwe n'intumwa 2:4 haboneka indimi zigabanije zisa n'iz'umuriro ururimi ruja ku muntu wese noneho ufite ikibazo abako bacu bazaririmba kandi bazaririmba ibintu bakabiririmba ariko ntibakora amapratique yabyo aramba baririmba ngo ubujenda twika ndasenya kubw'izina rya Yesu ndakomeye igiteye ubwoba ca nijoro nikizantera ubwoba yarafashe maze amidura ibirimi by'umuriro Senda twika ngasenya kubw'izina rya Yesu ndakomeye tuzamura ibiganza vuga ko rukano ngiye kuvuga timonikiriza amen haleluya kuririmba ngo igiteye ubwoba cya nijoro tikizantera ubwoba ubu ndatwika ngasenya wabyuka mu gatondo wasanga akantu kaparitse imbere y'inzu yawe ugahita uhungabana ubu tubesha utarahinduka umuriro turahinduka umuriro uracari kuri ndurahinduka umuriro soza Yesaya yavuze gute yavuze ngo nunyura mu mazi tazagutembana nunyura mu muriro tuzagira gute tuzasha ibirimi byawo ntibizagufata Saduraka na Meshake na Abedenego binjiye mu itanura ry'umuriro baravuga ngo umuriro twakiriye twahawe niba uyu muriro utwika natwe muri twe mu mitima yacu hari undi muriro Kristo yashizemo ugomba kuzinya umuriro badushizemo tuzamura ibiganza byacu haleluya uvuge ngo haleluya ta akira umwuka nk'umuriro atwike biriya byose biremereye ubuzima bwawe haleluya sozereze kuri kano kantu ese tubimiriro ryari tuzima ryari mwana hano shayira
Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. No. Esther. agakombe Gakondo katuzane. Hari gahunda Imana yavuze. Yego. Tujye gutunganya. Sema amen. amen Sengoga. Uzani tuweze kila cyawe cy'ubumoso. Hari pepe dukuramo. Mwene data w'icyari inyuma udura faranga gwa. Rumwe turusenge. mwarabu Mbari mwara. Udura faranga gwa rumwe. zana amahera Turusengere. Niturangiza duhudumiye sasa. Minota kinga. kare None gatugiye guhuduma iminota. Kandi aho rugeze papa. Mwana gumugisha. curanze neza kabisa Turanze ibintu bitaraba. Nawe utuzamure kandi ubuke papa.
haleluya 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 Amen.